Nawe imfura karangazi. Ese chéri, aka kanya Uzi ko buriya bibaye ngombwa urandambiwe. baguca mu muryango Aka iwanyu. kanya urandambiwe. Ntabwo nkurambiwe njyewe, ariko ndimo kukubwira amakosa. Ku buryo None se uza kunsebyaho hano. Oya, tujye tureka kubwira amakosa umuntu kugira ngo kutazongera. Chéri, njyewe nsaba imbabazi. Iyi myambarire, ahandi hose turumvikana nta kibazo, ariko iyo bigeze ku myambarire. Twahuye dukuze, Reka nkugire bébé. inama, nkugire inama, ndi papa wawe, Chéri, twahuye ndi dukuze, musaza ntabwo wawe. ugomba Reka nkugire kunkangisha inama. ibitenge, ubanza Reka nkugire unabyumve inama. neza. Ubu se rata. Urugo ntabwo ruzamara kabiri. Ninde ushaka? Nta kabiri, nta na rimwe. Ubu rero ubundi nzabagenda inyuma ngo Element. nzabagenda inyuma ngo tugiye kwirega. Twese bamubaze ijambo rimwe. Imana nkunda, nk'uko nasengeye urugo rwa Yakamwana, nsengeye urugo rwa Junior na Element. Mana, uzarwubake babyere ngo na kobwa, ariko Mana, shyira umutima Element nibura aheshe icyubahiro umugabo wiwe, ntakambare utuntu tugufiya ku buryo bose bamushaka, kuko itako ni iry'umugabo wamushatse, ntabwo ari itako ry'abandi bantu bose babonetse. Imboni ingegera n'ingetura, Junior avuka mu mfura, ntabwo avuka mu mpfunya. Nubwo uri umukobwa w'inyamasheke, Nyamasheke mwananiranye, ariko Mana, uba umugabo wawe yari afite abakobwa benshi yakunze, nimba ari ibirozi wamuhaye, ariko azabyirutsa mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Yes, hanyuma rero reka nongere mbasuhuze, bakunzi ba Pastor Manase, aho muri hose. Ndi kumwe na Element ugira nawe cyane yitwa Miss Element harya. Yego, ndi kumwe n'undi muntu ntari buvuge none aha ngaha, nkaba ndi kumwe na Nzovu y'Imirindi, umusaza ubire ku gacupa. Nzovu, kuki ukunda agacupa cyane? Agacupa, urabona nk'umuntu w'umusaza, imyaka tugezemo, urabona hariya tujya, ndavuga hariya tujya mbese ntitugaruke, nta gacupa kahaba. Uri kukanywa hakiri kare, nujyayo uba wakoze réserve, warakoze stock. Nibura kazabe kari mu nda, urabona. Abantu iyo bagiye i Bugande, bagenda bakanywa kanyanga, bakaza ngo bayitwaye mu nda, kuko ntabwo wafata umuntu kanyanga iri mu nda. Nanjye ndashaka kuzajya hariya, nanjye kari mu nda. Uzi neza ko uzajya hariya? Hariya nta muto azajya. Hari ahantu Bibiliya ivuga ngo twese. Mu Migani ibice 31 umurongo wa 6 hakavuga ngo ibisindisha ubihugiye gupfa, na vino uyiha ufite intimba mu mutima, ngo mureke anywe urwo rushunga ndushyire umutere kubagirwa intimba ye. Uwo murongo uvuga iki, Nzovu? Manase, reka mbikubwire. Yego. Njye biriya bintu simpuza n'ababyanditse, kuko noneho ari ibyo haranditse ngo kubw'inda yacu yatunaniye, tunywe gake. Nawe uremera ko yakunaniye? None se? Si umunanirwa n'inda? Okay, reka ibyo tubyihorere, nta kibazo. Nzovu rero, Miss Element, ubwo turamwita Madamu Miss Element. Yes. Uwo muntu bari kumwe wamumenya? Uramuzi? Ntabwo muzi. Nguwo umugabo we rero, nguwo. Ngo iki? Nguwo umugabo we. Shayi ni imitwe. Imitwe yihe se nguwo? Imitwe ze y'iki? Umusore mwiza, uramuvugaho iki rero, ko amagambo yose ashira ivuga se? Oya, urabeshya, kuko uyu musore uko mureba, reka mwitegereze. Nawe kwiyereka mu maso nta kibazo, ndakuremo rinete kwiyereka. Ni wa musore uvuka mu mfura, uvukana bita karangasi. Wese unagenda aho avuka. Karangasi. Hariya yagwa avuka, haranashatse. Oh, nambaye. Itabagwe. Ubu ni imfura. Reba ukuntu umusore ukuntu asa, kamera ni muzuminge neza imukurure. Nimba ariyo yaba yarihangitse. Yego, nanone. Yaba yarihangitse. Biki gute? Mu bakobwa nka miliyoni zingahe wari ubuze umukobwa mwiza urikubise ushatse? Njye sindanabyemera. Ese ubu urabona atari mwiza? W'inyamasheke, yega we. Ariko Banza wesenya urugo urebe. rw'abandi, ariko wesenya urugo rw'abandi. Ntabwo ndusenya. Wimuca intege rwose. Ntabwo ndusenya, ntabwo Element. Umaze. Yewe, mfite umugore n'abana bane, mfite n'indi ndangamirwa bita mu makwenero ukuntu yangiza, reba. Yakugize uko? Si ibibazo se? None we rero ikikwereka ko yashatse neza, nta nzara, nta nzembe, nta n'icyasha aragira. Biteze. Cyayifoto. Hanyuma twibwirire amakuru yawe, urativandi amakuru yawe. Amakuru ni meza. Agacupa. Witwa nde hari? Nzambare. Twibutse. Bayita Junior. Junior. Yego. Aha na madamu wawe Miss Element. Yego. Mumeze mute mu rugo? Uyu ni imfura, uruzi ko na Junior w'agasobanuzi navuka muri W'agasobanuzi? Junior uriya w'agasobanuzi ni Junior. Ariko Nzova, mwigane twumve uriya Junior wagasobanuye, twumve shaka nka filime uyu ogeza filime Miss Element ari gukundana na Junior uyu nguyu, ngawe weho bumusobanuzi, iyo filime yidusobanuye turebe. Filime barimo gukundana se cyangwa Wenda gukundana, wenda bari mu rugo, bari gutegura kujya gusura abantu. Yogeze nk'umupira Banza umve script. se. Oya, banza umve script, sibyo? Wenda Miss Element aracyari guparanganya mu gikoni ngo basige bariye, bagiye gusura abantu. N'uyu nawe aracyari wenda guhanagura inkweto ze mu cyumba hariya, ari kwitegura kugira ngo mu kanya bamaze kwambara no kurya bahite bagenda. Iyo filime zidusobanuye, noneho turebe. Si filime, reka. Wigane Junior wa wundi nyine, Junior. Ntabwo Giti. Junior, ndavuga mu ijwi ryanjye. Junior ntabwo na ijwi rye sinarishobora. No, ntacyo, bivuga ukwawe, sobanura filime noneho. Hano mu mujyi wa Kigali harashyushye. Ubwo umukobwa bita Helmet guturuka iwabo i Nyamasheke akaza i Kigali ngo akunda Helmet, ariko Helmet imenya yaramukatiye. Ariko nyuma yaho Helmet yakundanye n'umusore uvuka Karangasi iwabo w'imfura. Amazina ye yitwa Junior, ariko njye ndabona ibyo bitazakunda kuko ndabona i Nyamasheke buriya ndita nkaho ngo hari igiti ngo bacaho ngo bakacyita ngo ikishaba, ngo babanza kugihobera kugira ngo bagire umugisha mu mujyi wa Kigali. Hera Element. Uvuga uti wari ugiye kutubwira mu makuru nako umera nk'usobanura filime ya Miss Element, ni umuhungu, umusore we, umugabo we Junior, sibyo? None ndi kwibaza ko hari aho ugeze kuvuga uti ngo urabona uri gushidikanya. Ushidikanya gute koko? Impamvu ndimo gushidikanya, kamera irahari. Uyu nibyo turi Uyu musore wa Karangazi ni umusore mwiza w'imfura, uvuka mu mfura, warezwe, wagize gute. Cyokora sindemera ko uyu ari umugore wa Element. Ese Element w'umuhanzi aramukatiye, ntiyagukatiye? Ibyo bya Element bibizana kuko mfite umugabo kandi aranyura. Okay, Ndamukunda. Tutarabageraho rero, mwebwe muduhe ibyanyu neza. Nzovu, none Ndahiro Valence Papi ntumuzi? Aha none vuga urukundo rw'abantu kuri kubareba, wigana Ndahiro Valence Papi nk'uri mu makuru kuri televiziyo. Ubwo twageraga i Kanombe aho Element abana na Junior babanye neza, ariko ngewe nk'umunyamakuru nahageze mvuga yuko badakwiranye. Urabona bishobora kuba umukobwa uvuka i Nyamasheke yararoze Junior, kuko ntibakwiranye. Junior ni umusore mwiza, ni umusore wa Karangazi, wanyweye amata iwabo. Ni hantu iyo ugiye gushaka mushiki wa Junior utera imijugujugu, utera imijugujugu. Nanjye nka Nzovu namaze gutinya kujya kwa databukwe kuko nashakanye na mushiki wa Yago Itababwe, kuko nanjye nagiye mbikwepakwepa. Ariko nanjye ubwo amakuru yangeragaho nagendaga ntohoza Karangazi aho Junior avuka. Sinzi, amakuru tuzagenda tuyabakusanyiriza turebe ko Junior na Element koko baba abantu. Mwagezwagaho nande? Na Nzovu nakagaruka. Ndahiro Okay, Valence hanyuma rero Papi. Junior, ayo makuru. Amakuru ni Wisanzure rero, ntabwo ubwa mbere tubonanye. Yego. Na madamu wa Element ni inshuti yacu muri sosiyete tubayemo. Yego. Ntabwo ari bwa bucuti bundi bw'uburyarya buganisha ku kibi. Twabifurije urugo rwiza. Munambwira gahunda mufite kuzajya kwirega kugira ngo ducishe ibintu mu mucyo. Kwirega ndaye nzabashyigikira. Yego. Wow. Nibura urabona iyo abantu bagiye kwirega hakenerwa nk'ikesi imwe. Iyo kesi nimba ari iya Bralirwa, Izaba irenze kuko Iyo tuzi kesi ya bazirega Bralirwa, ngo ngenda tunasabe. yemeye. Wow, yemeye kesi niwumva. Turayemeye. Kesi ngenda yemeye. Wow. Kandi nanone mbere yuko batarajya kwirega, Manase, ndashaka ko tuzajya kubasura mu rugo. Yego. Tuzajyayo. Yego. Tukareba yuko ibyo batubwira ari iby'ukuri. Dushobora no kuzajya tubatunguye. Yego. Cyane narebe. Tuzabateguza tudasanga badahari abo Umugabo twabateguza wanjye mbere yagiye ku y'isaha imwe kuko uri umugabo agiye ku kazi. Ku kazi twajyayo mu ma weekend. Yego. Ari kuwa gatandatu, ku cyumweru. Aruhuka uyu Nta munsi. muntu ukora iminsi yose. Hanyuma Element, urugo ni uburyohe. Ni uburyohe. Nta kintu nishinja. Ubuki bufite umushongi. Nta ribi. Ni insinda cyangwa ni ibinyago? Oya, ntabwo ari ibinyago. Ubuki burakuze Ibyo cyangwa wibimbaza. burahiye? Wibimbaza. Oya. Mbabarira. Butazwe iminsi, butazwe iminsi. Mbabarira. Manase, urabona ubuki ni umuzinga, hari ibyo bita ibinyagu. Hari ukuntu umutinda guhakura ugasanga umuzinga urafuha. Ugafuha. None kugeza ubwo zibwiririye. Babyita kwera. Kwera. Urabona, iyo ugeze igihe cyo kwera, hari umuntu ushobora kujya gute guhakura. Junior, umuvumvu arabasha ku ntege aragwije. Ni umutekano kabisa. Ku buryo abasha guhagatira agahakura ubuki, imizinga ikabyara amazi. Cyane pe. Amatorosho bagatorosha. Cyane. Ese ibyo ni ibyo uri kubaza? Ariko se ko turi kwigana nk'abantu bakuru, Nzovu ni umusaza, araturuta twese. Uwo twakabaye twita umwana niwe kandi wabaye umugore. Ndacyari kwibariza rata. Ubasha kunywa amata ukiminuza inkongoro? Ko bimeze ahubwo cyane. Erega aho avuka zirakamwa, iwabo bafite karangazi, ni ba bantu b'imfura bafite inka akenshi. Nura nka mushiki wa Junior, nk'ari nka Manasi ugiye bakamuguha, utera imijugujugu gutya, none bagapima aho umujugujugu, bareba umusore nibura wundi utera inkoni gutya, aho inkoni igeze. Izo nka nizo twara. Nizo. Nari nyine kwibariza nyine nyuje mu nzira y'abakuru cyangwa se mu nyurabwenge, nari nyibaza ngo iriba nta uraza kuritoba? Oya, ntawe. Uze koma Iracyafite ijambo. amaso Uze amazi koma y'urusaro. ijambo. Amazi aracyari urusaro. Uze koma ijambo, ngira Ubasha inama. kumukoza inkuru ishyushye mu maguru mashya, ukumva induru ivugiye rwanyana? Cyane cyane. Hanyuma iyo bibaye ngombwa ko muhuza urwuya nyuma yo kuruhuka, ajya kumenyera agacuma k'ihenero. Agacuma k'ihenero urakazi? Ntabyo se. Wasanga uburyo mbikora bitewe ko ari yuko anduta. Oya, Manase. Ari mukuru we, Uretse tuza arabyumva, ariko njye kukamusobanurira. ntabyo nzi. Agacuma k'ihenero ntabwo kazi? Agacuma k'ihenero? Ah, sinjya amena. Reka mbasobanurire. Urakaze, Junior we, urakaze agacuma k'ihenero? Eh? Ugenekereje, Junior, wumva agacuma k'ihenero ari iki? Agacuma ke. Agacuma k'ihenero. Uretse nzovu. Ni nko kuvuga. Wabigenekereza gute? Nyine genekereza nk'umuntu umaze amezi 2 cyangwa 3 yubatse urugo. Ni nko kuvuga- Wumva agacuma k'ihenero ari iki? Ni nk'akantu kagusinziriza, si ubwo ngubwo ufata mbere yo gusinzira wenda bitewe. Wumva ari nk'agakirata ere? Ndumva ari nk'akantu umuntu yazigamira umugabo. Kagaki? Ngo mbaza ngo kagacuma. Kagacuma k'ihenero. Nibyo, Element yaragiye kubigushaho gato. Nzovu, ngo basobanura agacuma k'ihenero. Agacuma k'ihenero, usibye ko muri iyi minsi urutoki rwacitse, kera iyo umugore yengaga umutobe ugashya, yagiraga gutya, umugabo yabaga adahari, indi yabaga afite abo twitaga abapagasi. Buriya urugo rufite amikoro haba ari ba bantu bakora, habaga abantu benga, bakagira gute, bamara kwenga bagatara urwagwa mu muvure, nyuma umugore akaza kuruvunura cyangwa babapagasi bakaruvunura. Yafataga agacuma, agashyiramo urwagwa, akarushyira muri ka gacuma, noneho akakajyana akagashyira ku musego Nk'umugabo. rw'umugabo, akakahashyira gutya. Umugabo yaza gutaha akakasara, kandi ntabwo akariya gacuma ntabwo kigeraga gakama, iyo yongeraga akongera akenga, yahoraga akura. Urumva ahubwo twese Mbese nimba Noneho Urumva ntungane twese ni nk'aho Nzovu, twabikoze. ntungane Nzovu, nta nubwo yasaba kuba ari urwagwa gusa, n'ikigayi byarashobokaga. Urumva ko twese twabikoze. Kabaga ari agacuma gahora mu Twagerageje. cyumba, gafite ahantu gaterekwa runaka, Mbese mbere ntibatume gashiramo. Gashiramo mbere yo kubomora, njye mbyita kubomora. Mbere yo Ukabanza kubomora. ukagasoma urwagwa, Kabanza ukabona kajya muri n'imbaraga. mood. Kabaga kari ku musego neza, niyo mpamvu bakita agacuma k'ihene. Kuko urwagwa buriya wenda wa mugani, ibyo bitoki byashize wasanga hari akandi hashyira, ariko Ubu katari ngubu. urwo rwagwa, ariko kakaba gahari. Wasanga agacuma k'henero kawe uri nka televiziyo ubanza Nta kureba. rwagwa. Cyangwa ari fanta. Cyangwa ubwawe ari wo gacuma k'ihenero, ari wowe gacuma. Cyangwa oya, na mitsingi ushobora kuyimutegurira. Na Mützig. Ushobora kuva mu kazi. Wowe ukora ibiganiro ko chéri wanjye avuye ku kazi, reka mugure. Wenda ushaka kumenya icyangwa. Umugabo wagira ngo ajye anywa inzoga. Anywa fanta, ariko fanta buriya nawe wayimugurira, ukayishyiraho hafi. Kaba agacuma kenera. Yamara kurya kote chéri, Karenzaho. Renzaho fanta. Ushobora no kumugura Nile, amazi, akayirenzaho. Yanyweye mugezeze. Cyangwa n'amata ariko. Niko Urwo mfata gacuma umugabo. apu. Aha hakaba na système bita nyanyoni. Nyanyoni. Inzovu urayizi? Aba bazi amata avukiriye Nyamasheke. Ntabwo Nzovu. tubizi. Ah, système bita nyanyoni wowe urayizi? Nyanyoni. Shamanasi, nubwo ndi mukuru we, ndakuruta, ariko nyanyoni Ibyo babyize yasohoye. Biterwa. Oya, nyanyoni se buriya, reka mbikubwire Junior, biterwa. Hari ibintu bavuga ngo agaco nimba ngiye mvuka i Nyanza, Agahugu n'umuco wawe. Agahugu n'umuco, ibyo nzi nkaho uvuka Karangazi si byo uzi. Manase wacu avuka ibyumba, ntabwo imvugo bakoresha ibyumba si byo twebwe dukoresha. Nyine Nzovu, iyo système ya nyanyoni, Nyanyoni. Ah, ni système kugira ngo urugo rukomere. Tukubwira nk'aba ngaba numva ni amagambo Dushobora kubagira inama kuko mba twe Nzovu. turi bakuru, twarubatse. Iriya nya ivuga ngo nyara, noneho nyo Nyonga. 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 Noneho ni niha. Niha. Iki? Niha. Nyanyoni. Nyara, nyonga, niha. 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 Ubu nawe dukurikiye rwose mumenye ngo Kubeshya kugira ngo ni urugo rugende Nyonga. neza muri Nyanyoni. système. Nyonga, niha. Nyara, nyonga, niha. Nyara, nyonga, Nanjye nzi niha. ibintu bavuga ngo Oya nyine akora yumvise. Ngo iyo ugeze ku gihe Nyanyoni. tujye kwa iyo ugeze. Hanyuma wowe mu rugo uretse mu rugo rwanyu, iyo système muri ayo magambo atatu tuvuze, nyanyoni, urumva yose yuba iryo jambo riruzuye iwanyu cyangwa ni igice? Hajya rubuze nyara. Nyonga, niha. Byose birahari. Inyoni nyanyoni iwanyu irahari? Uraniha se? Kuniha gusa, ndaniha n'izahehe zikaba. Uraniha. Ntabwo ari uko. Kandi uraniha. Ntabwo None niha. Indangamirwa. Ndaniha. Indangamirwa warayibajije. Umugabo yaribaje, yari n'umunyamahanga Sodoma, ngo se nguranyara, ngo mbere yo kunyara no kunyandani, yibaza ngo koko umuntu aneye uri mu cya gikorwa wagikomeza, amabyiko abanuka, nawe ugomba kwitonda. Ndaniha, ntabwo ari Oya. ukumenya. Manasi. None se karata nkwibariza. Ah, ntabwo turaguha umwanya, uraza kutuganira nawe. Yego. Wamenye ko Miss Element ubwenge bwe umubona ubona ubwenge bwe bungana iki? Ntabwo nkubajije, Ariko ndakwibariza. buretse gato. Buretse. Excuse me. Buretse. Ah, ah. Ku mugabo wanjye ntabwo uba ugomba kurengera cyane. Ushaka Ndarengereye. Ushaka kubaza umugabo wanjye ngo ubwenge, no se umugore we nta bwenge agira? None se bashaka kuvuganira? Ibyo se birakureba? Tarabivuga nyine. Manasi arakuruta, akaruta n'umugabo wawe. Twese turimo kubagira inama, urabyumva, kugira ngo nko mu kanya ngewe n'ubundi mfite ahandi hantu gutya. Urasimbukira. Ndi busimbukire, kandi sinagenda ntakugira inama. Ngewe narubatse, n'ubu urwanjye ndi umugore tutabana, aba i Kanombe, aba i Kanombe nkaba igikoni. Ubwo ngewe ibyo Manase yarakubajije bisubize, ubwo nanjye imite hari inama ndi bukugire nk'umuntu ufite imyaka 52, narubatse, ndi umugore umukonye, ntabwo tubana, ariko aho kugira ngo nawe uzasenye na Junior, hari inama ndi buguhe nk'umusaza ufite imyaka 52. Uretse tubwire. Reka nkusubize. Ah, ubwenge bwo mu rugo bimeze bite? Kuko ikigaragara cyo uramuruta wowe. Yego. Ni ukuvuga ikigaragara cyo ubwenge bwo mu rugo arabuzi pe. Ubwenge bwo mu Ariko rugo. n'ubutari ubwo mu rugo nabwo arabuzi. Ubutari bwo mu rugo ni ukuvuga iki ubwo? Kujya gushakisha No hanze. gushakisha, kuko arakora, ni umukozi. Buriya Ni umukozi. Nta ngeso uramubonana? Urumva nk'umuntu, kuko tumaranye igihe, buriya nuko ari Mwabanje gukora répétition y'amezi runaka, bivuze ngo unyera amanuka nta Twari rugendo dusanzwe abanyishe. tuzi. Uratangiye kumumenya Noneho no guhuza urwuya. Urumva umuntu mumaranye igihe, urumva nta tudéfauts ugenda umuburaho, kimwe nk'uko buriya nawe nta. Okay, défauts umaze kumubonaho ni izihe rero kuri ubu? Urabona uyu ni umugore wanjye. Yego. Sibyo? Njyewe reba nk'uko ibitenge naraguze pe. Ko atajya abyambara. Nicyo kintu, nicyo défaut ngiye Niryo kosa kukubwira. afite. Nicyo défaut ngiye Ah, Nzovu, reka kukubwira. twumve rero. Ibitenge mu rugo birahari. Yego. Cyane kandi byinshi. Ariko reba nk'ukuntu aba yambaye, rata Nzovu, nubwo yaba ari ku ndangamirwa yawe, sibyo? Umuntu ari n'indangamirwa atari umugore wawe, ntiwemerewe kumufuhira. Njye rero nagize ngo iyi myambarire niyo wahisemo nk'umugabo we. Ya, ndayanga, nawe ndabimubwira buri munsi nti iyi myambarire, ahandi hose turumvikana nta kibazo, ariko iyo bigeze ku myambarire Yaremeye. ndababara. Kankubaza, kuki ubabaza umugabo wa kwirongora yagukuye mu bakobwa barenze miliyoni zingahe, Beza banakurusha akaguhitamo. n'ubwenge. Warangiza Ndagasetse. akakwereka buryo ki ababazwa n'imyambarire yawe? Mbese ushatse kuvuga ko nta bwenge mfite? Nyine bimubaze Waza nyine. wambara ibyo Bimubaza ari ashaka. wowe. Arakubwira ati Yaguze naguze ibitenge, yego. Biragwira nujya wambaye igitenge. Chéri, kamanze mbikubwirana, nabikubwirire kuri kamera. Ujye kuvuga aya magambo, ntabwo wigeze uneguza, urabivuze, nta nubwo twigeze tubiganira. No, nta mpamvu yo kuguteguza, kuko njyewe Ndetse ntabwo yakubwiye ambajije ntabwo yakubwiye ko ambajije défaut. Ibitenge yabizanye hariya ugira ngo ujye gucuruza, ntibirambitse aho mu Njyewe nzu. ambajije défaut. Njyewe nambara ibitenge se ngenda umukecuru? Wamwumvishe? Reba. Wamwumvishe? Reba n'agasuzuguro afite. Umugabo uramubwira gutya, wubaha umugabo. Mwubahe gute? Mupfukamire? Reka nkugire inama. Twahuye dukuze, Reka nkugire bébé. inama, nkugire inama. Sohoka Ndi papa winini. wawe. Chéri, twahuye Ndi dukuze, musaza ntabwo wawe. ugomba kunkangisha Nkugire inama. ibitenge, ubanza Nkugire unabyumve inama. neza. Ubu se rata Urugo ntabwo ruzamara kabiri. Ninde ushaka? Nta kabiri, nta na rimwe. Ubu rero ejo bundi Cyangwa nzabagenda inyuma kuzasohoka ngo Element. nzabagenda inyuma ngo tugiye kwirega. Twese ngo ijambo rimwe. Mbaza abaza imbwa. Ikintu nagusaba ni kimwe. Ambara ibitenge, ugaragare ko washatse. N'ibitenge ushaka bireke, kuniyambara nk'umuntu Ndamugira wiyubashye. inama, uzi impamvu? Si n'ibitenge Ubu- gusa. aya matako Nubwo ni ay'umugabo wawe. Nubwo yakambara Ntabwo ari ngombwa ngo uyagaragaze. Kigeza. Ibaze nka Ndababwiye ngo muyarebe. Ariko nahaguruke urebe. Ibese. Mbabarira, nahaguruke, Njyewe haguruka. Nzovu, njya mu ndangamirwa, urambara gutya, nanjye Ngaho nazakugomora. ndebera, ngaho ndebera. Umugore w'umugabo koko, nturimo gusebya Ibi ni ibintu. None se abakonyine bamubaze koko. ijambo rimwe. Arimo gusebya abakonyine. Yabasebera. Urabona nambaye nabi? Ubwo se azakujyana kwa Icara hano nkubwire. Bibe nabi cyangwa bibe na neza, mbe na mbere banza ushimirwe n'umugabo wawe, akubwira ngo uraberewe, ndumva neza ko yaje yambaye atya. Njye ndabyuka n'uyu mwenda niwe yari yaje yambaye cyagiye bwa mbere muza kumbwira ko uza kumunyereka nuko yari yimereye, sibyo? Ariko umwenda ni umusore, urabona ko ni umusore kandi arakubahisha. Hari ingeso uramubonaho, hari ingeso uramubonana, ariko arakubwira ati mu rugo nta kibazo. Njye Azi no guhiga, ariko ikibazo ni imyambarire, ku byo bintera no Nese gutekereza. Chéri, nkubaze ijambo rimwe. Abantu iyo babanye barihanganirana. Nanjye niyo mpamvu nakwihanganira. None se nari Ugomba nakubwira nabi? kunyihanganira rero, ugomba kuguma Kugeza ukanyihanganira ryari se? imyenda nambara. Si Kwese wabonze? ku isi urakara. Ese kankubaze. Harya abantu b'i Kamembe babita ngo iki? Abashikazi. Ashikagurike. Turabamenyereye. Uretse nkubaze, sibyo? Uzi uko sesa. Ariko Miss Irene, uremera ko wari ufite umugabo mwiza? Ubwiza se baraburya? Ngaho neza. Ibyo ni Nta byose umugabo. Wishwe n'inzara se? Nese kuki? Mbese ariko ntukabwire umugabo wanjye ngo ni mwiza, agende yirate no mu bandi bakobwa Ndetse ngo ni mwiza. ndabimubwiye, harwo ndi umugore ubimubwiye, ni umugabo mugenzi Ni we mwiza. kandi Ni mwiza nk'abandi, nta gisamaje, ni mwiza nk'abandi. Sinturi ndagira nte noneho, Nzovu? Chéri, uri mwiza ko Uru rugo ndagukunda. Ese winegera urugo, wirutera imyaku, wirutera imyaku. Oya, ntabwo ndutera imyaku. Wamenya ko ari ibisina no kwirwa. Reka mbikubwire, Element, ngufata nk'umukobwa wanjye cyangwa sister wanjye. Mfite imyaka 52, wowe uri muri makumyabiri n'ingahe, waba umwana wanjye. Reka nkugire inama yo kugira ngo uzubake. Ikintu cya mbere, ubaha umugabo wawe. Nibaha umugabo. Umuhesha agaciro. Niba ukomeza kwambara iyo imyenda wambaye nk'iyi ngiyi, buri Ubu se- wese ukagenda, buri wese azagushaka. Ubu se reba nk'ubu, sibyo? Njyewe mfite abantu nkorana nabo, ngaho ndafunguye, ngiye ku mbuga nkoranyambaga, nsanze ariho, nsanze yambaye Yambaye gutya. Ubwo inshuti zanjye turi kumwe ati ngaho ndebera wa mugore washatse. Ugasanga bagucishamo ijisho bati Ugasanga nta barimo mugore ufite. kurinshishamo. Kuri umwana w'imfura karangazi. Ese chéri, aka kanya Uzi ko buriya bibaye ngombwa urandambiwe. baguca mu muryango Aka iwanyu. kanya urandambiwe. Ntabwo nkurambiwe njyewe, ariko ndimo kukubwira amakosa. Ku buryo None se uza kunsebyaho hano. Oya, tujye tureka kubwira amakosa umuntu kugira ngo kutazongera. Chéri, njyewe nsaba imbabazi. Konyumvira. Bigaragaza amatako y'umugabo wawe. Umva, reka nkwereke, sibyo? Bébé, njye ntabwo ibintu nambiwe. Umva nyine. Agaheruye akabuno. Kuri kamera. None se ubu ndagusebeje? Ntabwo ngusebeje. Niki se nkoze, Arakubwira niki mvuze iti naguze ibitenge, ntiwabyambara. Iyo wambaye igitenge, Manasi, Ntabwo ari agahato, igitenge nanjye ntabwo cyambaye naguhaye. kigera ahangaha. Nicyo kigaragaza umuntu w'umugore reka. Amatako umugabo niwe uyareba wenyine. Cyane. Kuko undi uzareba nanjye, komeza wambare gutyo, nubwo uri umwana wanjye, nidukubitana wambaye gutyo. Nanjye nzakubomora. Bye bye. Agashimo Petit Fro, komeza wihangane cyo kwa Ariko muzadusure. Ni inama yakugiraga koko. Ibitenge byambare, wambare igitenge kigera hano, wambare iribaya, wambare na cya gitambaro cyo mu mutwe, ni akagaruka. Asigaye uba umugore muzima. Nzovu, ugira urugendo Petit rwiza. Fure, Kandi umusanzu utanze rwose. nzagusura Uzadusure. imbere y'Imana. Uzo natuganirize, nzagusura. wenda wowe azakumva Manase kundusha. tuzazana, sibyo? Tuze turebe icyo twabafasha. Ubutaha noneho mujye kwirega. Ariko se mujya Karangazi iwabo w'imfura yari yambaye Nubwo wicaye, Nzovu, wowe wicayeho gatoya. Yari yambaye gutya koko? Ntabwo yari yambaye uku nguku. Yagiye Kuko yambaye nanjye ntabwo nari kubimenya. Abasaza banyweye inka, bakama inka, bagira gute koko? Urumva, ntabwo nari Kuki kubimwemerera. bagiye kudusebya koko? Uzi ko nanjye watuma ndira? Yego ye. Bimubabaje. Reka, biranababaje. Nzovu arababaye. Nzovu, Sinawe ndamuzi uko gusa. ababara. Nanjye Hariya nta Ubona mikino bagira. Nzovu, mbere yo kugenda, banza usengere uru Basi rugo. mbabarira, ntabwo. Mwegereze mikoro, Nzovu. Nzovu, wakiriye mikoro, ubanza usengere Element, abanza Imana agire ishobora umutima byose. ugaruka. Imana nkunda, nk'uko nasengeye urugo rwa Yakamwana, nsengeye urugo rwa Junior na Element. Mana, uzarwubake babyere ngo nakobwa, ariko Mana, shyira umutima Element nibura aheshe icyubahiro umugabo wiwe, ntakambare utuntu tugufiya ku buryo bose bamushaka, kuko itako ni iry'umugabo wamushatse, ntabwo ari itako ry'abandi bantu bose babonetse. Imboni ingegera n'ingetura. Junior avuka mu mfura, ntabwo avuka mu mpfunya. Nubwo uri umukobwa w'inyamasheke, Nyamasheke mwananiranye, ariko Mana, uba umugabo wawe yari afite abakobwa benshi yakunze. Nimba ari ibirozi wamuhaye, ariko azabyirutsa mu izina rya Yesu Kristo, amen. Mikoro yacu, zana mikoro. Mikosa ndacyayifite. Zana hano, ngwino hano, ngwino hano, ngwino hano, ariko nyikureho. Mana. Mva, simbuka, simbuka, Reka genda. ndabanza kujya igikoni. Ngaho genda, tuba turacyari gukora, ngaho genda. Sasa. None yambare hano noneho hakwegereye. Hanyuma tugomba ku musozo w'iki kiganiro natwe, ariko niba bino binabaye, Element, wirakara, sibyo? Wakabaye uterwa ipfunwe no kubona umugabo mumaranye amezi angahe ababajwe n'imyambarire yawe kandi arayikubwiye. Abandi barekarama ko umugabo atabagura ibyo kwambara, none aranabigura akabikwereka, ukanga ukabirengaho. None se koko, nkuko Nzovu avuze ngo nubwo umwana wanjye duhuye nanjye wambaye gutyo nakubomora, ubwo nta kintu uba wumvisemo? Ubwo nta bakora kuva bakubonamo kubicyanga mu byiza cya rohayo? Ntabwo nzongera kwa. Se nyine. Chéri, basi mbabarira. Aho ubundi se kare kose. Ngo Ubundi nzongere. iki kintu nicyo twapfaga. Jya wambara neza rwose. None se erega si n'ibitenge gusa, n'amakanzu arayafite kandi. Muri umugore muri akarimbo turebe. Ndembera akaririmbo. Nkumvaga kajyanye rwose n'uyu mwanya. Kajyanye n'uyu mwanya, tekereze numve. Nutinda wakakabona akuririmba. Aha. Ko mwamaze kwiyunga nanjye kandi agahaye. Nabonye umunsi wandutiye iyindi, ubwo nabonye uwo nkunda koko, nabanje kwishima, nazi impamvu, nazi ko turi bubonane, none araje yo kabaho, namuramukije n'ubwuzu bwinshi, kubera urukumbuzi rwinshi, ndamwitegereza nshira agahinda, nicara hasi turaganira, numva twakigumanira. Aleluya. Ibi ndabishimye rwose. Maze rero muvuye na hano, urukundo ni rwogere. Element, ishimye ko wamaze kumva côté faible yawe yababazaga umugabo wawe, ariko genda uhinduke rwose. Imyambarire nk'iyo ibiri yawe mu cyumba cyawe n'umugabo, sibyo? Uje muri rubanda, uje mu baturanyi, uje muri sosiyete, ngwino nk'umugore. Umugore si ibitengereye, hari n'amapantaro meza arahari. N'amakanzu rwose meza ugira ngo arahari. ntayafite, manini, maremare. Genda wambare gutyo bishimisha umugabo wawe. Ndabashimiye rero, ibyacu nakagaruka. Ni Manase, Pastor Manase, munarebe kuri Miss Element. Mujye kuri YouTube mwandikemo Miss Element, mushyikire umwana w'umukobwa, sorry kwita umukobwa kandi baragukoje inkuru ishyushye mu maguru mashya, ugura umugore. Uyu mugore mumushyigikire cyane, nawe mwamenye ko azi gukora kandi afite courage cyane. Mumushyigikire nawe yiteze imbere, kandi urugo rwabo turusabire umugisha ruzawuhorane, twe kuzahora dutewe agahinda kuko Nzovu agiye ababaye. Ndabakunda cyane, mwakoze.